Uzira aracyari muto. DJ Muni muto. Nge ntabukwe nzakora. Uri uwo ufite umugore, uri kubariza. Rata gufasha umugabo ufite umugore no gufasha umukobwa ku muntu ugambiriye empowerment y'abagore, cyangwa y'abakobwa nyine y'abagore. Ikifite umumaro munini cyangwa ikingenzi ni iki? Ngo mushyawe ni indangare bigeze. Ni inkuru ivuga ko nyine hari igihe ababyeyi bashaka gukora ikintu reka kugira ngo bakore igisebo ku muryango batitaye ku nyungu zawe cyangwa se z'uwo mubyeyi ku bana. Ashaka guteza imbere umugore wahitamo ko abanza agafasha wowe sibyo urubatse ufite umugore cyangwa wahitamo ko abanza gufasha mushiki wawe. Ese ozi tuvuga ubundi wa mugani nk'umuntu aje ashaka kugufasha ni biki wamusaba ko agufasha? Ozi nawe urabibona kare mwiza eh ya mwiza kabisa kubyigira hiki cyangwa bikumarira iki ntacyo bimariye dakata ubwize bwo ntacyo bikumariye Peter ngiye ndi kubona ukuntu ari tari mwiza uri mwiza kurusha mu mafoto warubizi tsubo kandi na mafoto warayabonye eh narayabonye ni sinago do choice live bera cyaje show is live kuri CEO TV 4 Peter Babu na Brenda sina DJ Moon mbabwire ko igice cyo kwaprenga green card gikomeje season yayo yahereye ku itariki ebyiri z'uku kwezi mugere vuba mugere mwiyandikishe nabarangira by'umwihariko muri DD Studio kubera ko barimo kubikora neza kandi mu buryo bworoshye bakorera kwa ndamaje muri etage ya mbere wabamagara kuri 0788517 139. Usibye kuba bakora application za green card bakaba banafotora neza ndetse bakora n'amavideo meza ufite birthday party ufite ubukwe ibintu byinshi cyane bikeneye kubika memories z'amafoto ndetse n'amavideos DD Studio niyo nakurangira. Ikindi nuko abantu bifuza gutumiza kugura kugurisha imodoka kugura ibintu hanze shipping cargo transport nabarangira nabo Go Best Limited nimero yabo ni 0788 19 28. Babu twagarutse. Eh twagarutse. Mu makuru Brenda yatubwiye yuko Nduhungirehe ndetse na ministri w'urubyiruko utuma twishima bari mu bantu baryohewe n'indirimbo Plenty ya The Ben. Na uze mbona bitera urujijo ku mbuga nkoranyambaga abantu bavuga batese umuyobozi afite uburenganzira cyangwa birakwiye yuko agaragaza reaction ku gihangano kimwe mu bahanzi mu gihe hari abahanzi benshi bari gukora ziri account zabo se harubwariza akazi aha abandi bakavuga batari ko nawe ni umuyobozi ni zabo ku giti cyabo at the end ni umuyobozi kandi ntibara ni umuntu ntiba ntiyobora umuziki bene nubwo abanyamuziki nabo bari mu banyarwanda ariko bayobora profile zabo z'ubuturanye zitari z'umuziki voice music arrogance dance video clip the guy is always on top gusa njyewe mbona ku ruhande rumwe niba bagashaka kugaragaza ko bakunze umuziki hari ibindi twabasaba bitari biriye nko kubwira Ben ko yakoze ibintu byiza nta kintu kinini byubaka kuri industry n'ubundi he's a tiger. Uzimpamvu abo bantu se babivuga gutyo ko bamwe bavuga ko bidakwiye urumva nkawe urabizi neza ko bakoresheje imbuga zabo ariko se kubera icyo usuvuga ko hari ibindi bakwiye kumukorera bitari ibyo ngibyo kandi stiri bakoresheje imbuga zabo niyo ngo iyo ufite title no kuba bafite ari imbuga zabo mbere na mbere zirabemerera kuzikorera ikintu icyo ari cyo cyose kitanyuranyije n'amategeko y'igihugu icyo cyo ndacyemera sibyo yego bakabacisha opinion zabo icyo nicyo nemera ahubwo nyuma twebwe dusigara tureba umusaruro bifite cyangwa niba hari ikindi twakabasabye kubera yuko umuntu w'umu influencer nka minister cyangwa mu public figure nka minister hari ibindi bintu niba ashaka guplaying a role ifatika koko muri industry yo mu Rwanda nawe nk'umunyarwanda yagakwiye gukora bitari kubwira The Ben ko yasohoye indirimbo nziza cyangwa nabyo akabivuga akarenzaho ariko n'ibindi byinshi uzi impamvu ibyo nungiye uri kuvuga mbigushyigikiyemo nuvuga ngo akenshi bituma rimwe na rimwe n'abayobozi bazajya bajya muri position zo kujya mu hantu batakwiye kuba babarizwa nimba wibuka mu minsi yashize minister agirana ibibazo na Yago we ubwe yaramubwiye ati bwana Yago ntago ndi umwanzi naje gutaramo cyane bageranye ibibazo yavuze ngo ntago ari umwanzi yaravuze ati bwana Yago ntago
ntufite ikibazo wibuka ko ndi no muntu baje mu gitaramo cyawe nabonaga nta kibazo bagiranye uri kumva mu minisita we yabibonyemo ikibazo yajya ko kwisobanura mu biki nimba yabonaga nta kibazo kirimo be yagoseri yamukoze iki yaramubwiye ati minisita ntago urwanda cyangwa showbiz yacu ifite ikibazo cy'aba big energy ahubwo irimo amashyari irimo amarozi amusobanura nyine ibintu byinshi urumva yagwara ikintu yaramutwaye nti yaramusobanure nyine ikibazo minisita kubera kujya muri ibyo bintu byose bituma zajya kugaragara kwisobanura mu bintu bimwe bidakenewe subyumva se niyo mpamvu waruvuze uti hari ibindi bintu twabasaba birenze gushyira kuri Twitter ngo kanaka yasohoye indirimbo hari ibindi bintu bagakwiye kuba bakora buriya byaruta nk'iyo compliment akayihera wa mwana uvuyemo wasohoye indirimbo nshya witwa Lisa Mushya usohoye indirimbo ya mbere kubera iki urumva icya mbere u Rwanda ruri mu bihugu bisaba abantu gushyigikira abagore mu iterambere kandi rwaranabitanze mu rugero no muri parliament icya kabiri buri umwana muto ukiza abakeneye amaboko y'abantu bakomeye na courage kuruta wasohoye amalbum n'amalbum n'amahiti n'amahiti none se utekereza yuko ishyigikiye umugabo ufite umugore udashyigikiye umugore mu bundi buryo ishyigikiye umugabo ufite umugore the ben afite umugore umugabo ufite umugore already umugore afite empowerment afite amaboko ntaga bagabo bose ariko bita kuri abo bagore afite amaboko ahubwo ubwo umugabo twamujyana mu kigo ngorora muco abaye atita ku mugore we ntago twaza gushyigikira umugabo utita ku mugore ndabyumva icyo rero ndi kuvuga nuko ntago minister by the way yarabikoze nuko turabivuga ngo nuko uvuga ngo wowe aho kugira ngo ufashe aho mbese ufata ko gufasha umwana w'impfubyi no gufasha umugabo washatse impfubyi ari kimwe washatse impfubyi eh ntabwo ari kimwe none se ubwo si nkabyo bavugaga ntabwo oye biratandukanye gufasha umugabo ufite umugore ni nko gufasha umugore umwana w'umukobwa cyane Nuko umufasha mu buryo umwe cyangwa ubundi baza umukobwa wumva ikintu abitekereza baza umukobwa wumva ikintu abitekereza ari umukobwa se ibyo ari byo byose y'abantu bari mu kigero kimwe nta myaka irenze 10 n'abamurusha ubwo turacyari mu kigero kimwe iba irenze 10 ntago twaba turi mu kigero kimwe ubwo reka tutunabaki rero abantu bari mu kigero kimwe babitana abahungu bakitana abakobwa yaba yarashatse atarashatse ntacyo bihindura ubwo usanze imyaka 10 y'umurusha nabyemera ubwo nabakosheje sawa ufite ingahira oya rato utekereza ko pita kurusha imyaka ingahe ntabwo nabimenye oya utekereza nyine ukeka umurebye naga imyaka ikigaragara iyo ufite sura yihisha iyo ufite urayihisha yandise ntabwo nyihisha ufite ingahe turibarira yange ni 25 icumura y'umurusha ayo ah cyane nishimye murusha ayo rwahumva gaho nyumvira ndabura cyarimo kwibeshya ariko nacyo reka dufata iyo cyenda yawe ese kuryo nta myaka 45 ufite ntayo rwose ntabwo turi kuvuga umaze ukora akazi urumva rero kuba namwita umukobwa nta kintu bitwaye ngaba umukobwa n'umuhungu muganire rata gufasha umugabo ufite umugore no gufasha umukobwa ku muntu ugambiriye empowerment y'abagore cyangwa y'abakobwa nyine y'abagore ikifite umumaro munini cyangwa ikingenzi ni iki urumva nyine umugabo ufite umugore bafite andi maboko yego numva ko rero nyine atari we gufashwa cyane kuruta umuntu ariko umukobwa nabo bafite ba boyfriend na ba best boyfriend nyine ni boyfriend ariko umugabo nyine ni umugabo mbese n'icyo umugabo yakora boyfriend atakora mbese inshingano zabo zira ngo nyine ntandukanyiriza ahubwo ntabwo mbizi ntabwo nzi kuzitandukanya ariko nzi ko nyine nk'umugabo w'umugore tubona ko hari inshingano bafite mu rugo kwita kuri famiye ariko boyfriend wari umuntu nyine ukimenya mukundana gusa like nyine bidafite igisobanuro ntekeza kuri inshingano ze niza bidahora ahubwo muri ibyo byombi hari na kimwe yigeze ugira umugabo cyangwa boyfriend hari icyo ufite iki boyfriend cyangwa umugabo ibyo bintu sugongogo reka tonde tuvuge ku cyansa baba gaya te ibyo bintu bya boyfriend n'umugabo turi kuvuga kuri abo bantu ntabwo ari nge turi kuvuga oya impamvu urumva iyo umuntu a speaking from experience okay niyo mpamvu nanjye nkubwiye ngo ntabwo ibya boyfriend mbizi nzi by'umugabo kuko mbona ingo hano hanze ikintu bimeze nibyo afite amakuru kuko nyine mbona mbibamo nyine like uzi by'umugabo wawe cyangwa uwabandi no na mugabo ngire nzi byo mbona nyine mu ngo z'abantu musore wowe uhagaze wiba mwitozirisha musore umeze neza ikigali uhagaze mu biki
Я не могу. Бакану каби бабачи. Начин на бус? Го мужи чаве не индага ревизис. Иди на гани киви бус. Мораму вещи. Никука. Арамбеше. А вот ну кори ну кова тасули зиньома. На агу бифузе. Баба викора хари адания викор. Бабу на агу бифузе. Руджемана. Оки чигани ро чизаджа кури YouTube узабди юби. Узабди юби. Шо на гани руджеману мунго сайт. Го мунго анде. Ichi. Ubu nibyo giye kumbesha mu bwa bwo kuvuga sindo. Isa gute iso ni. Nsana aje kwiyamamaza. Ko ari bivuze utabitsubiye mu egozi. Wari wiki dusobanura. Urumva mushiki wa haza mutundu twinje. Mm. So nimba mu nifuza ko yabanza kamfasha nkaje nkaje gufasha mushiki wa. Mm. Ariko ntekereza ko Peter n'impamvu bahisemo guteza imbere abagore nuko wabonaga kabagabo hari iterambere bagezeho. Cyangwa kuva kera nyine bahoze ba abagore bamaze igihe kinini baryamizwa so rero baravuga ariko ubundi umugabo ni ukwiye gutera imbere mbere eh umugabo ni umutwe w'urugo ese ozi tuvuga ubundi wa mugani nk'umuntu aje ashaka kugufasha ni biki wamusaba ko agufasha ugaramusaje kumufasha yabana namwe akumufunga ibindi kandi ngira ngo yaba ari umufasha ubwo umugore wahoza nk'aka amafaranga Wamugira uti wema amafaranga. Nibiceri wigende. Ubufungo ibindi ndite. Ubwo wamubwira nkangahe ko ni igihumba ari amafaranga. Byaterwa ni mesha ko. Kandi ari wema bajije ushaka. Nabimubwira. Ari ye wabona yicaye imbere ya televiziyo afite amafaranga ataramenya uwo yashoramo. Waba ukeneye nkangahe uri bumaze iki? Nyine uri angahe uri mu mazi hari abakiri hano babuze imishinga bashoramo none nanjye ntakubeshya wenda njye ushobora kuba ukeneye menshi atangana nayo mfite ariko nayo mfite amafaranga nabuze business nshoramo ntanagiye kure rwose ariko hari n'amafaranga batatangira business nabyo ntibigutere ikibazo bibiri magana atanu ye ubwo ngo ajya gucuruza ubunyobwa koko ikiro cy'ubunyobwa kigeze kurangaye bubi nta n'indobo yabirimo yo kubushyira ni kujije isharata hano hashobora kuba hari umuntu uri kureba idea agahita avuga ati umutipe twakorana ubwo se umuntu ahubwo ntabwo yazasanga ziri bakabidiringa ku ruhande kuko n'undi yaba yakwitwaje nyine cyakora ni gake ubundi ubona umukobwa mwiza unafite Akenshi ibyo bintu ntibijyana. Akenshi ntibijyana kabisa. Ubusanga ari nk'umuhanda uva i Kigali ugenda. Uzi business urayire wanze kwivuyira igitekerezo. Ushingiye muri yo mushiki wawe. Atagira ngo akibe. Utagishishura. Ugendeye muri ya mushiki wawe tumwihorera azaze muganire. Peter, njyewe ndi kubona ukuntu anita ari mwiza, uri mwiza kurusha mu mafoto. Wari ubizi? Tsubo kandi n'amafoto yo warayabonye. Eh narayabonye. Ni sinago bamposte inzara ngo twakoze afisha. Mu mafoto. Mu mafoto. Bashyize wangaze. Bahise mimi muri menshi yaduhaye. Ozi nawe urabibona. Kari mwiza. Eh. Ya, ni mwiza kabisa. Ubyigiraho iki? Cyangwa bikumarira iki? Ntacyo bimariye. Dakata ubwize bwo ntacyo bikumariye. Hoya sha.
Nibyo noze kubeshye. Wabonye ko video. Wapasa baramubwira ngo wapasa vanga umuntu wambaye. Wambaye neza se buriko. Kubera isomo. Kubera isomo sha. Uragira ibikuta bitabaho. Nurese kugendana n'umukobwa mwiza nta kintu wabikubwira nk'umuntu w'umusore. Se bazanye. Eh bazanye. Ah. Eh nanone bari byiza tu. Ari kumuntu umwana mwiza mwajyanye ahantu runaka. Wumva uri na proud. Ubona ari hehe mwiza cyane kurusha handi. Hose ni sawa. Oya hose sarahafite. Hari gice kitwa hose se? Ahubwo hose warabonye. Nge ni cyo cyo. Umuntu bafika gutya ufite isura nziza na temeze. Ure hagurutse mu nabibona. Nanjye niyo mpamvu nari nanze kubihakana kuko atarahaguruka. Kandi buri ubu hakana aragarama. Ikibazo mfite ahubwo ajya abasha guhaguruka. Ubwo zirahagarare nyine twereke nk'urugero. Nawe ubona ateye neza. Ntabwo mbizi nk'uko muri kuvugana nawe zi. Ibyo mvuze ndabeshye. Nyine bizere ibyo uvuze. Mvuze ibyo mbona. Isane ko warakaye wabaye iki? Oya ntabwo ndakaye. Ko warakaye apana uyu munsi? Eh hari indi nshuro narakaye itari izi. Urumva ni ibintu byawe. Ko warakaye wabaye iki? Oya ni ukuri ntabwo narakaye ndishe. Irindi zina ryawe ni irihe? Kanamugire. Wowe nawe uzeri muhuriye ku iki Kanamugire? Ujiri turi hano kubera ko hari proje dufite ya filime nshyashya turimo gukora. Akaba ari umwe mu bantu turi kuyikorana nyine ari kwigaragaramo muri iyo filime ariyo yitwa Igiciro cy'urukundo. Ari nayo proje yatuzanye ku isibo. Igiciro cy'urukundo uzirakinamo iyihe karakta? Uzira bitwibwira. Urumva nangiye kubivuga nanjye uzire yababwira nyine. Mwiyi proje mba nkinamo ufite famiye ukundi uba uturuka muri famiye ariko ukaba ufite ikibazo runaka ngiye mba ufite ikibazo cy'uburemba cy'uburemba kudatera akantu noneho famiye yanjye ikaba ifite ihura n'igisubizo ivuga ati si umwana wacu nta mugore uzazana nk'iki noneho biyemeza ko nza n'umugore ku ngufu nkamuzana ariko atazi ko mfite icyo kibazo kugira ngo wenda bakabarenga amagambo y'abantu uko adashaka bimeze bite uwo mugore rero namuzana haza kuva ugasanga intama yarafunyanze twakenera kurya akantu ugasanga Jacques yarasinziriye ni mwe usanze umugore ukina ari umugore wawe ninde ntabwo yaje ahangaha ubwo abantu nibayireba bazamubona n'umukobwa kinamo ariko ntabwo twashe kuza twese ariko niwe kwikina azabibona muri make nyine story yawe ziri ni inkuru ivuga ko nyine hari igihe ababyeyi bashaka gukora ikintu reka kugira ngo bakore igisebo ku muryango batitaye ku nyungu zawe cyangwa se z'ubu mugiye kubana yego wowe ukinamo ihe Lore nyinamo Lore ndi umukobwa nyine ukunda umuntu w'umugabo wubatse ariko before yuko mukunda naguma mbizi ko uwo mugabo ari umugabo w'umugore ariko naho maze kubimenya ndakomeza nyine nkajya kubayo kugira ngo ndebe ko byakunda kugira ngo urebe ko wamutandukanya n'umugore we yego tugashobora kwigira urupfu muri make ntihagire ubwo umuntu aba ari urupfu se basezerana ko bazatandukanywa n'umugore ubwo muri iyo filime mbashaka kuba urupfu ushaka kuba urupfu muri iyo filime hari icyo gitandukanya abakunzi gusa ntabwo ariko nyine ifilime ivuga ni ko nyine mba nshaka kugira ngo ndebe ko natandukanya uwo mugabo n'uwo mugore inde akambera umugabo none se ubwo ugeze mu rugo twe kuvuga ku byabaye kuri Ozire ugasanga umugabo wawe afite ikibazo nk'icya Ozire ubwo ngiye mbigaruye mu buzima busanzwe wasenya intama yaramukandagiye ndamutse nsanze ushatse umugabo nyine mu buzima busanzwe kano kanya ushatse umugabo hanyuma ugasanga intama yaramukandagiye ni ikiremba muri make ntabwo none nayo umenya kireka byambayeho ubwo nyine none ahana wange gutekereza ikintu kitari kumbaho byangora ariko tubana namenye icyo nkwiye gukora natwe n'ubundi turashaka igisubizo cya imagination nyine ntabwo nawe hari ikintu utakimagina ijuru dushegera twarigezemo ngiye nyine ni mbere mutse byambayeho nabasha kumenya uburyo nabigenzamo ariko kano kanya ntabwo nyine nahitamo noneho tugushyize muri position yo kujya inama wagira inama y'abantu bashakanye bagasanga umwe adafite ubwo bushobozi batandukana ntabwo nzi ukuntu urugo rumera ntabwo rero nagira umuntu inama wubatse kandi njye narubatse izo nama ugiye kubagira barabishyira mu mutwe ko ari iz'umuntu utarubatse nta kibazo
Okay, ubwo ngiye kuvuga kuri kote yanjye byaterwa no kuno umuntu twabanye mbere yuko abimbwira. Tubana nyine aramutse abimbwiye before akambwiza ukuri nibwo byanira gufata umwanzuro. Ndamutse bimenye. Ozira bashaka natara bimubwiye. Okay, muri iyo story iyo story iyo filme nanditse nimuramuka cyangwa se abantu bayirebye cyangwa namwe mukayireba muzabasha kumenya se umuntu aramutse abana n'umwe kuko iyo story nyine urumva ari njye wayanditse uburamutse rero uwo muntu usanze ari ikiremba nk'uko nyine iyo filme ivuga uburyo ushaka kubyitwaramo niyo nama natanze cyangwa niko njye mbyumva ubutumwa twajenjije muri iyo filme nukuvuga uko bizagenda muri iyo filme nawe niko wabigenza kuko ni wowe wayanditse Mwande rumwe niko nabigenza muri make y'umuntu yanditse filme cyangwa se ari ikintu cyangwa guheza abanyarwanda nuko hari message kandi ni watanga ubutumwa na utemera rero urumva nago najya kwandika filme muri make ntagambiriye ikiza uri kumva kuba byo nyibisobanuye ko hashaka kuvuga ko hari igihe umuntu afata umwanzuro atitaye kundi muntu agiye gukora icyo kintu niyo mpamvu rero niyo filme aramutse bayirebye bazabonaho ibyo bintu bigana ingaruka zirimo n'ikiza kirimo kandi nawe ni kubyemera umwanzuro bazafata ubwo kibazo asanga nari ibishyo zandikiye muri comment nzagikosora ica kwihe cano wenda cyangwa izacha tunashyira kuri cano hari ibintu nshaka gutandukanya hari umugabo ubushobora kutabyara ariko ashobora kugira hari n'udashobora kugira in general avuari kugira no kugira verbe avuari uri kumva tuhavu ikiremba muri ibyo ni iki hari umugabo ushobora kuba yakora sex ariko ntabyare ikirembano umuntu nyine ubutako utabyare nyine uburyo bwose umuntu yacamo kugira ngo abashobora gukora sex ariko ntabyare no ni uburyo bwose umuntu yacamo kugira ngo abashe kubona umwana ntago babishobora aba ari ikiremba ntago ari byo wa mwana w'umukobwa ako niko kantu konyere wisobye ikirembano zikari umuntu ubutabyaranye ariko nyine mu buhe buryo kuko hari kutabyara mu buryo abahikiremba akabaho n'ingumba no ese ubwo umuntu yaba atari ingumba I mean yaba ari ikiremba akabasha kubyara ntago yabyara kuko narwo yaba yagize nyine byose urumva nyine niyo mpamvu binyuje muri iyo ni inzira imwe w'umuntu ngo byose biba bimuriho ariko umuntu ashobora kuba ingumba atari ikiremba okay cyumva ko bitandukanye ahubwo bashaka ngo uhitemo kibaza kuza kujya kuri muri iyo filme bazasobanukirwa yitwa yatangiye no gusohoka ready tugeze kuri episode ya 7 twa prodinga iri kuri channel yitwa Isubyo Films niyo nyine filme yitwa igicuro cy'urukundo irimo story nyinshi buri wese yakisanga ariko uri umukobwa ufite imyaka 25 nguciye mu ijambo nabyumvishije ne kumera nk'abandi ngo ntaguciye mu ijambo umwe mu bagore b'abahanga bavuga ari kijyana mu Moscow rwa Gasabo yavuze ko imwe mu mpamvu nyamukuru zituma abantu bashakana ari ukurangura amabanga y'abashakanye aranavuga ati niba ari ugushaka abana kuki batamubyara ngo bahite barekera bongere kubikora bikaba bihuriye hehe nyine icyo ngenje ikibazo ntago kirarangira interuro ntago irarangira uri kumva wowe wemera yuko muri mariage ikijyanye umuntu ari ugushaka abana cyangwa ari uguhazira ari baba bafitanye ryo rukundo ngiye mu myumvire yanjye numva ko ari ukuba ku rugo kuko sinekereza ko mu buzima busanzwe simba nzi ko babayeho ariko gushakana niko kuba ku rugo ahubwo urugo mu rwubaka kugira ngo mugere kuki nyine ubwo nyine nabana nuha nabana nikize ko mushakana kujya mwagura umuryango mukaba rero ubwo ibyo bintu mwabikora gusa ari igihe mugiye kubyara ibyo simbizi gusa icyo nkubwiye cyo ngenzi ko gushaka cyangwa se impamvu abantu babana umubitekerereze yanjye ni ukujya kubaka famiye okay ni sawa cyane uzi umaze igihe kinini kitari gitoya ukina filime wasobanura gute gukura kwawe muri uno mwuga wa sinema gukura kwanjye muri uyu mwuga wa sinema rero navuga ko aho ngeze wenda atari hano kubera ko bitewe n'igihe nabitangiriye nihirimbwa ndwara nabyo ngerageza gushaka amafilime meza mu gihugu agerageza nagaragaramo kugeza ubu ngubu bihagaze neza ku byerekeranye se uretse kugaragara muri filime noneho mu bundi buryo ereka kugaragara si cyo kiba gihagije gusa ahubwo icyo nicyo buriya nicyo tuba tugomba kubwira abantu uko bino bintu birimo mpamagare muri iyo poroje yawe hari ukuntu tuba twaganiriye navuga ko rero mpagaze neza ntabwo haryi yitwa gute
igiciro cy'urukundo. Igiciro cy'urukundo. Hari izindi ugaragaramo zitariye? Eh, hari nyinshi cyane. Hari yo kugeza bita around me. Impanga sinis. No mu mpanga ukinamo? Yeah. Mu mpanga nkinamo. Nasha na maproje menshi kazi. Ni nyinshi cyane. Ubwo watangiye ryari? Eh, ni 2019 muri Matayo High School. Ukina na Swara? Yes, yeah, na Swara. Ako ziri se bayaga bakunda kwita ngo niba ari umuhindu uvuga ikinyarwanda niba birashoboka. Oya, hari abandi babivuga ntago ari ngiye we. Ntago ari wowe? Hari abandi batujya gusoma ukuntu ba. Abahindi ya. Eh. Wowe ariko papa uramuzi ntago uri nka Rene umwe. Eh, ngenda basi. Kandi umazasubira cyo. Arene umwe umvishe ko ngo ari kumuhiga ngo n'ejo bundi bazaya mu Bubiligi. Eh, ibibazo baba baragize. Wowe abawe bakomoka he? Mu Rwanda. Bose ni abanyarwanda? Eh. Heka, ntago uri umumetize? Eh, ndi umumetize uwe cyangwa ubu no mu Mutara. Uva ko ndi hoje kabisa. Ameze neza. Hejuru cyane. Ni sawa cyane. Ngira ngo natongera tugana no ku musozo Peter, ahubwo anita nk'umwanditsi wa filime, igiciro cy'urukundo. Harya yitwa Anita? Eh. Urona nka Faustin imyaka ibiri se? Eh? Faustin yawe ya. None se. Yitwa Anita. Kubishidikanya. Kanamugire. Anita. Kanamugire Anita, sibyo rata? Mbere ariko yari wavuze irindi zina. Na Anita. Wenda ubwo bwa mbere nabivuze neza nshyiramo pronunciation nziza. Anita wavuze. Ushobora kuba ari njye wumvishe nabi. Wavuze Anita n'ubundi. Ya. Njye numvishe Anette. Oya ni Anita kabisa. Eh, nk'umwanditsi wa filime igiciro cy'urukundo kandi nyiri projet. Siwe nyiri projet. Ya. Yego ni njye. Nka CEO ugira ikintu ubwira abantu badukurikiye kuri project yanyu n'ahantu bayisanga kugira ngo bazi babashyigikire. Murakoze. Filime igiciro cy'urukundo ni projet nziza tumaze iminsi turi gukoraho, ifite story, harimo story eshatu. Story ya mbere twayivuzeho ni ya Oziri, story yanjye ya kabiri yo nkinamo, iyo story y'abo bantu nyine baba bashaka gusenya ingo z'abantu cyangwa se no kwicira ubuzima. Hakabamo n'indi story y'abantu baba bashaka gushyingira umwana umuntu nyine like umukobwa bamushyingira umugabo kubera ko ku nyungu zabo bwite, kuko ndi umubyeyi avuga ngo nagende uriya muntu afite ibi ibintu nk'ibyo. Rero izo story ni story eshatu ziri muri iyo filime ndetse n'izindi zizagenda zizamo, buri wese yakisangamo. Nabwira abanyarwanda kuyikurikira bakayireba bakayikunda bagakora subscribe, share na like, ibintu byose. Iri kuri channel yitwa Isubyo Films, hari ifoto yanjye bazahita bayibona. Badufashe badusupportinge kandi rwose ni filime nziza. Nanaboneraho kubwira nyine abantu bose bari gukurikira Isibo kugira ngo nyine kano kanya wanyarukireyo barebe muri comment batubwire se ni iki twahindura, ni iki twakongera, n'abantu bafite impano zo gukina filime ndetse n'ibindi comment zose. Hariho link ya WhatsApp ba joininga kugira ngo ibitekerezo byabo ndetse n'abafite impano tuzabonere muri group. Yego. Ubwo muri iyo group ya WhatsApp nawe urimo? Yego ndi muri. Nimero zawe nazo nazibonamo? Yego. Wazimaze iki se? Nje kuzimaze iki? Oya, ndashaka kuziha Peter. Ko ari mwiza ku mafoto. Harya ngo ni mwiza kurusha. Sinibuka ibyo. Ubwo babigenze gutyo. Peter nange ntacyo nazimaze. Nizo ntunze zose ntacyo nazimaje ni kuvuza. Ushobora kuzibona wenda hari comment ugiye kuduha kuzikoresha, hari comment waduha ukambwira icyiza kirimo, icyo twakongera, icyo twahindura byose mu gusa. Zajya kuri cana. Ane ikibazo cyane magiye kubaza. Ni iyihe myaka itajya hagati yawe n'umugabo ugiye gushaka? Range y'imyaka. Kuri uvuga uti ngiye sinashaka n'umugabo ndusha imyaka. Reka kandi yarakinye true story hariya isubyo. Ati wenda umuntu ufite imyaka 40 ntabwo twabana cyangwa itatu cyangwa itanu nubwo urukundo rujya rushaka. Zene nawe wayanditse ariko nibura isubyo films igiciro cy'urukundo. Urumva umuntu wese ugifite ubwenge bwo gutekereza, gukora, ugishoboye, ugifite imbaraga, wabyara abana akabasha kubarira twabana. Ibyo byaba ni true story. Kuko umugabo ntabwo ajya asaza, urabizi ko n'umusaza w'imyaka ijana nawe ugera ngo ugeze kuri episode ya karindwi akina. Ariko adafite ya myaka yo kuba yabasha kurera abana nyine ngo abatunge. Umuntu w'imyaka 55 aba agifite imbaraga. Uwo muntu koko
mana atazigira ashaka mu bifite turebe ubwo no buri kigisha icyo ngo baze uwo muntu tugiye kubana iyo myaka 55 ese uwo mwana tugiye kujya kubyara azamurira imyaka niyo ya range ndi kukubaza nyine mbwira uti nibura umuntu nange ni mpamvu mubwiye ngo umuntu ugifite imbaraga zo gukora ugifite gutekereza kuri business akaba yanayishyira mu bikorwa twaha n'ibitekerezo tukabyera abana tukabarira ku buryo byibuze nabo bakora bona ababyeyi bombi hatabaye impamvu z'Imana kimutse okay umuntu w'imyaka 40 mwabana Bwo nago ndi buvuga imyaka nakubwiye mugiye wo muntu imyaka 40 saba buri mukobwa amuretse ku mugore umufite kwa kuba umuntu abagikora wa mugore umugore waramumpaye nta ufite se ngaho biyaka ari umuntu ari umuntu ufite ukuzi ushaka kuvugira ku myaka wayitize nge nta mugore mfite kubiyakana cyane ngaho oya nta mugore uzira aracyari muto DJ Muni muto nge nta bukwe nzakora uri kuba wo ufite umugore uri kubariza mfite uwe mugore ko abantu bagiye kuzabihakana abagore ariko mana ariko bwa mfite umugore 40 irengejeho 2 ndagira ngo numve nimba ari cyangwa umvije wamuhatirije hari uri gusabira se ubwo ngubwo ngo yabibaza inyuma ya kamera ko niwe uri kwibariza ubwo ngubwo ni sawa cyane mwakoze cyane kuza urikumva reka dushimira nita ndetse dushimire na Ozili kandi tubwire abantu bagiye gushaka filime igiciro cy'urukundo iri kuri Isubyo TV Isubyo Films yego Isubyo Films rwose izamara igihe kandi n'inzira YouTube n'ahandi hose hagiye hatandukanye reka tufata akaruhuko gato ya ku muziki tunakina umutumirwa wacu wundi wageze hano turagaruka mu kanya The Choice Live